Kima yabo kandi bagirire neza umugisha wawe n'ukoko kwawe kwiza bikomeze kubana nabo aba badafite impamba rekuyibahe kandi naba ngaba datanye ninga b'Imana bayifite nyemerera kome impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo uwiteka yaguciye ku ngoma ya Isiraheli uyu munsi ayihaye umuturanyi wa wawe ukuruta mari duhana umugisha. Shuti bakunzi ba televiziyo Brand Face TV mwebwe mudukurikira muri mu mahanga ya kure muri mu mahanga ya hafi muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndabashuhuje kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe amazina ni Joy Murenzi ubaza ngiye kubakoresha ikiganiro na kuko mutumenyereye na Evangelist Kwizera Jean Pierre. Uyu munsi rero nkaba ngira ngo mwakira basuhuza ndetse tumubaza n'icyo duhishiye Kwizera turakwakiriye ariko ugeze no kubadukurikiye uyu munsi dufite iki. Amen. Murakoze cyane kandi nanone ni mwene so muri Kristo Yesu Kwizera Jean Pierre ndu umugabo mfite umugore n'abana Imana iduhana umugisha. Rero uyu munsi nkuko mubimenyereye kuri Plan Fest TV tubafitiye ibiganiro byinshi kandi byubaka ubugingo. Imana iduhana umugisha. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kiganiro kivuga ngo impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo. Ariko mbakangurira cyane ko tuzajya tugenda tugira ama episode atandukanye ariko tuvuga ku umunezero w'umukristo, isoko y'umunezero w'umukristo. Imana tugire neza. Niba iyo tuvuze isoko y'umunezero w'umukristo ni ukuvuga ngo hari n'abatari abakristo bafite isoko hari aho bavoma. Rero iki kiganiro si cyo tugiye kuvugaho cyane ariko ibiganiro byose tugiye kuzajya dukora bishingiye kuri tema ivuga ngo isoko y'umunezero ku mukristo. Uyu munsi wa none ni hehe uvoma umunezero wowe mukristo? Niho uvoma ibyishimo. Niba tuzi ko abapagani, iyo tuvuze abapagani ni abadasenga n'abatarize Kristo mwami n'umucunguzi w'ubugingo, umunezero wabo abenshi bawukura mu gukora nabi, abenshi bawukura mu businzi, mu busamba n'ibindi bitandukanye. Ariko twebwe nkawe nanjye abakristo abizeye Kristo nihe tuvoma umunezero wacu? Imana iduhana umugisha. Uyu munsi rero episode ya mbere tugiye kuganiraho iravuga ngo impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo. Nsubiye hejuru gatoya ku muneko isoko y'umunezero. Ntabwo ushobora kunezerwa utaramenya aho uri n'aho ujya. Imana iduhana umugisha. Urakoze rero twagira ngo unadusengere dutangira ikiganiro cyacu kugira ngo dukurikire bashobore kunogerwa nacyo. Yego. Reka dusenge. Data turagushimye mu izina rya Yesu Kristo, bana natwe muri iki kiganiro kandi imitima y'ubwoko bwawe, abazamva ijambo ryawe, abazatwumva bose bazahemburwe n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Rekagire abakizwa, rekagire abongera kumenya kugira neza kwa no gukomera kwawe. Urakoze ngaho bana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Abadukurikiye kuri Brand Face TV twagira ngo Kwizera dusobanurira, ariko mbere y'uko kumubaza ibyo dusobanurira tufite isanganyamatsiko nk'uko yababwigira iti impamba y'urugendo ntikwibagize intego y'urugendo. Ngewe rero nkaba mfite ikibazo kimwe, ese urugendo nturujyayo, urugendo ni iki? Ese impamba yo ni iyihe? Nagira ngo urusheho kutusobanurira byimbitse. Yego. Urwo rugendo nuruhe? Siyo mpamba irakenerwa muri urugendo, rujya hehe? Yeah. Imana iduhana umugisha. Amen. Birashoboka cyane ko nawe nshuti, wene data udukurikiye, uduteze amatwi, nawe wajyaga wibaza ibi bibazo cyangwa se umaze kumva iyi topic tugiye kuganiraho, ushobora kuba wahise wibaza iki kibazo kivuga ngo ese impamba ni iki, urugendo ni iki? Nagira ngo rero mudukurikirane kandi mube maso hanyuma mwumve icyo umwuka avugana natwe twese. Ndahera ku kibazo cya mbere ubajije kivuga ngo urugendo ni iki. Nkuko topic ivuga ngo impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo.
topic rero iravuga ngo abaje ikibazo kivuga ngo urugendo ni iki nuruhe rugendo ndashaka kujya ngo ngusobanurire mbifashijwemo n'imbaraga z'umwuka wera wowe udukurikiranye urugendo dufite twebwe abakristo niba uwarize Kristo nk'umucunguzi w'ubugingo bwawe uyu munsi niba waramwize nk'umwami n'umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwawe uyu munsi wa none ndajya mbwira ngo ukiri muri yisi uri mu rugendo urugendo rwacu rero twebwe abakristo ruzara nahandi ruzarangirira ni mwijuru urugendo rwacu nahandi rutuganisha urugendo turimo nahandi rutuganisha ni mwijuru rero iyo umuntu ari mu rugendo ndashaka kujya ngo akakantu gasobanure ahantu masobanure neza kugira ngo tuhumve cyane iyo umuntu ari mu rugendo urugendo rukorerwa mu nzira nyine doko hari umuhanda iyo wumvise urugendo umva ko hari n'umuhanda wo kugira ngo aha umuhanda rero urimo ibintu byinshi bitandukanye abakunda gutwara murabizi umuhanda hari aho bigera hari amategeko y'umuhanda no mu rugendo dufite twebwe abakristo nawo harimo amategeko y'umuhanda iyo utwaye nabi barakwandikira iyo urenze ku mategeko y'umuhanda amabwiriza y'umuhanda baguca amande mani tugire neza iyo ugeze muri feruje hari uko ukurikiza hari uko ugenda bitewe n'iby'amatara agira gute haleluya turi kwizamba rero ngo intego y'impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo hanyuma rero mu rugendo twabonye habamo ibyapa kandi mu rugendo muri iyi nzira mu nzira habamo ibimenyetso bigiye bitandukanye hari uko witwararika hari ikindi kintu rero kibamo gikomeye cyane nshaka kubabwira habamo na dodani mani tugirire neza yego habamo na dodani mu nzira mu rugendo habamo na dodani rero abantu batwara bo baranyumva neza iyo ugeze hari dodani ukaba ubizi neza ko hari dodani ugenda gake kugira ngo ubashe kuyurira neza hanyuma uze gukomeza rero iyo uguye kuri dodani utari ubizi iyo ugeze kuri dodani utabizi ushobora gukora impanuka ikomeye cyane ushobora gukuka amenyo no muri uru rugendo rero nababwiye ngo sindi urugendo njye mvuga n'urw'abakristo n'urw'abizera hari ibyo duhura nabyo bimeze nka dodani muri uru rugendo nizihe dodani duhura nazo muri uru rugendo rw'agakiza reka umbajije ikibazo cyiza cyane uragira uti nizihe dodani duhura nazo mu rugendo mane tugirire neza muri uru rugendo rw'agakiza muri uru rugendo rw'abakristo rw'abizeye imana ndagira ngo mbabwire ngo duhura na byinshi bitandukanye muri imbyararimbye aravuga ngo nyura mu misozi nyura mu mataba ngo hose niko harushya umutima imana ishimwe hari ibintu abakristo bibeshya cyangwa se bibeshye mu rusengero reka nigire mu rusengero kuko abakristo benshi tuzi ko baba mu rusengero mu rusengero ntabwo ari ihuriro ry'abakiranutsi munyumve neza mu rusengero ntabwo ari ihuriro ry'abakiranutsi ntabwo ari ihuriro ry'abakora neza gusa ahubwo mu rusengero ni ihuriro ry'abanyabyaha baje kugira ngo Yesu abagirire neza ntabwo nemeranya nawe mu rusengero ushobora kuba wuzuyemo abanyabyaha mbega nta mukiranutsi urimo ahangaha ndashaka kugira ngo nsobanure aha hantu neza abantu benshi bibwiye impamvu mvuze gutya mu rusengero ni ihuriro ry'abanyabyaha kristo yagiriye ubuntu akabakura hariya hatandukanye nk'aho nawe yagukuye arakuzana hariya mu rusengero kugira ngo aguhe intungamubiri zikwiriye zikugeza ku bukristo ni iyihe mpamvu mvuze gutyo ni uko mu rusengero akenshi abantu bibwira ko iyo tumaze kugera mu rusengero nyine biba birangiye twarakijijwe twakire kristo nk'umucunguzi w'ubugingo bwacu birabaye birarangiye ariko mu by'ukuri ntabwo mu rusengero haba abamarayika ntabwo ariho haba abamarayika kuba
kuko abantu benshi ndagira ngo iki kigano hari tuzakigarukaho kubikomere ibikomere abantu bagiye bahura nabyo mu rusengero nuko bibwiye ko mu rusengero ari wabo wabakiranutse abantu bibwiye ko mu rusengero ari wabo wabakijijwe bameze neza kandi mu byukuri mu rusengero ni ihuriro ry'abanyabyaha ariko Kristo yagiriye ubuntu akabiyegereza kugira ngo abacure kugira ngo abacure abanagure abahindure ibyaremwe bishya Imana sinzi nimba ako kantu ugasobanukiwe neza ndagasobanukirwa neza ko nanone ndacyari kuri Dodan yego ese ibyo bikomere byaba ari bimwe nka Dodan niho nashaka kugera rero izi Dodan duhura nazo mu buzima butandukanye nkuko nababwiye ngo turi mu rugendo abakristo turi mu rugendo rujya mu ijuru kandi turi ku ijambo rivuga ngo impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo twibwe abakristo urugendo rwacu intego y'urugendo rwacu nuko tugera hehe mu bwami bw'Imana mu bwami bw'ijuru hanyuma rero ndiho ndavuga ndashaka gusobanuriza Dodan duhura nazo uyu munsi wa none kuba warakijijwe ko warakire Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe ntabwo bibuza ko uzarwara ntabwo bibuza ko uzangwa ni nabwo uzangwa cyane ahubwo kuko abantu benshi tujya dukunda guhura n'ibyo bibazo mu bo dusengera akakubwira ati nge ntarakizwa nari meze gutya hari ubundi bwami nyine wahinduye Imana itugirire neza hanyuma rero ni ukuvuga ngo Dodan duhura nazo nizo nyiri kuvugaho birashoboka kuba byaba ari uburwayi birashoboka kuba byaba ari ukwangwa birashoboka kuba byaba ari urushako rubi birashoboka kuba byaba ari ubushomeri iyo nayo ni Dodan burya niba uri umukristo urasenga urakiranuka rwose uragerageza gukora iby'Imana ishaka ariko uri umushomeri iyo ni Dodan nutayigenda iyo dodani y'ubushomeri nutafunga feri ngo uyigendeho neza bizagutera kujya kwiba bizagutera kujya kwicira inzira mu buryo butari bwiza kugira ngo ubeho ariko nuyigendaho neza ukamenya reka mbabwire bibiri avuga ngo nta kigeragezo kitari rusange mu bantu birashoboka kuba wowe uyu munsi wa none ugeragezwa n'ubushomeri mugenzi akageragezwa n'akazi kenshi afite adakora neza uko bikwiriye urumva abo bantu ukuntu batandukanye ariko bose bagira gute barageragezwa kandi bose bagize gute bararemerewe rero iyo Dodan yawe uriho niba ari y'urushako niba ari y'urubyaro Imana itugirire neza birashoboka ko waza mu rusengero bati basi bizame neza nakijijwe n'abatizwa bimeze neza na mu mazi menshi rwose ntako ntagira wagera mu rusengero uri asenga ariko wamara gushaka ukabura urubyaro iyo nayo ni Dodan iyi Dodan igusaba iki igusaba gusenga iragusaba kugenda gake hanyuma ugategereza gutabarwa n'Imana iyo iyi Dodan utegenzeho neza rero ni hahandi ujya mu bapfumu ni hahandi ujya kwicira inzira mu buryo butandukanye babose baguzamure mu ntera donc ugenda ukina inzira mu buryo butandukanye ariko butari bwiza ariko idoda niyigenzeho neza ugategereza gutabarwa n'Imana Imana kugira neza sinzi neza nimba wamaze gusobanukirwa Dodan noneho nasobanukiwe nshuti bakunzi ba televiziyo Plan Face TV mwe bo mudukurikira tuhagira ngo murusheho kumenya neza byimbitse yego izi Dodan zarizo duhura nazo muri urugendo rw'agakiza mwabyumvise ko Dodan y'ubusambanyi ishobora gutuma utagira agomba kugera Dodan y'ibyaha bitandukanye ubushize twabwiye ko icyaha kigutandukanye no kwinjira mu masezerano ya byihuse Yesu nashimwe cyane rero umukozi w'Imana rwose turagushimiye ku bintu by'ubwenge ukomeje kuzuka twigisha ukaduhugura turanezerewe ariko nanone hari akandi kantu ushaka kubaza wagize uti impamba y'urugendo ntizagira gute ntizakwibagize intego y'urugendo niye mpamba muri uru rugendo utekereza kushobora kwibagiza umuntu intego y'urugendo rw'agakiza kugira ngo tugereho Imana iguhe umugisha kubwo kunyinjiza neza mu kiganiro no kuri topic twabanje kuvuga ku rugendo ndumva kugira ngo bize neza cyane twavuga no ku mpamba yego Imana itugire neza
impamba y'urugendo yikukwibagiza intego y'urugendo. Mane tugire neza. Nuko ngo hari urugendo ariko hari n'intego. Yego. Niba uri mu rugendo nuko hari focus hari aho urimo kwerekeza, hari aho utumbereye ugomba kugera. Hanyuma rero mu rugendo nuko twabyumvise mu rugendo rego umuntu akenera sana. Umuntu akenera impamba nyine. Mane tugire neza. Ariko hari gihe iryoherwa n'impamba kaba wasubika urugendo bitewe nuko impamba yakuryohanye. Mane tugirire neza. Hanyuma rero ndashaka kubanza kuvuga ku mpamba. Mane simwe cyane. Cuti bakundwa bene data. Ndajya mu kuri cyangwa ikiganiro cyose kuko muri buze kurushaho kungukirwa kumenya Imana. Mane tugirire neza. Impamba ni iki? Uyu munsi wa none ndashaka kujya ngusobanukirwe impamba. Intego ya Kristo ku buzima bwawe n'ubwanjye ni ukugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Ni ukugira ngo tuzabane mu gitaramo cy'abera. Ni ukugira ngo tuzabane mu bwami bw'ijuru. Imana tugirire neza. Hanyuma rero impamba ni iki? Uyu munsi wa none ndajya ngubwire ngo impamba ni ibidufasha, ni ibyo kurya turya bidutunga bitandukanye bidufasha gukomeza urugendo. Hanyuma rero ingero urugendo nshaka gutanga ku mpamba. Buriya rero iyo nzu nziza Imana yaguhaye ni impamba yo kugira ngo urusheho gukomeza kubana n'Imana. Imana itugirire neza. Ariko birashoboka ko hanaye inezero ukavata po ninzura ndayibonye nta mpamvu ariko se ubundi ndasengera iki? Imana itugire neza. Wampaye abana, reka mubwire nshuti y'umusaraba. Abo bana ni impamba. Mbirutse ko agakiza n'individuele ni yourself, nakawe ku giti cyawe nta wundi mugasangiye. Rero nibigukomokaho nibigushamikiyeho byose ni impamba. Imana itugire neza. Nuko ibigushamikiye byose ya soko bya bindi byose ugenda ubona byose ibyo ni impamba. Ariko giye kukwibagiza intego y'urugendo. Impamba rero twabonye ko birashobora kuba yaba inzu, birashobora kuba yaba umugore mwiza, birashobora kuba yaba abana beza, birashoboka kuba byaba akazi keza, birashoboka kuba byaba ari amafaranga menshi. Imana itugire neza. Birashoboka kuba byaba ari ubutunzi bwinshi. Ariko ibyo ngibyo byose bye kukwibagiza intego y'urugendo. Ndashaka kubaha urugero rwa hafi. Birashoboka ko hari n'ababa mu rugendo ariko badafite impamba. Imana itugire neza. Ntabwo ariko abantu bose bahirwa kandi nta nubwo ariko abantu bose babona bimwe nk'uko abantu. Yego. Kozima wavuze ngo impamba y'urugendo ntizagire gute? None ugize uti hari n'abadafite impamba. Yego. None ndashaka kubaza udafite iyo mpamba nduva nta n'ikintu cyamukerereza, mba nta kintu afite, numva ahubwo ari ufite noneho ushobora kugerayo hari neza. Ntabwo ariko biri. Imana itugirire neza. Nabasobanuriye ko intego ya Kristo ku buzima bwawe, ku buzima bwacu, ni ukugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Hanyuma twamaze ariko kuri iki kiganiro turiho kiravuga ngo impamba y'urugendo yikukwibagiza intego y'urugendo. Rero uyu munsi wa none impamba ziratandukanye. Hari ababona impamba zidahagije. Rero impamba ikwibagiza ni impamba kugera ku rwego, iyo bigeze ku rwego yakwibagije intego y'urugendo urenze. Ndiho ndakebura babandi, ndiho ndakebura wowe unkurikiranye uyu munsi wa none. Birashoboka kuba warahiriwe ukabona umugisha. Imana itugire neza. Ukabona umugisha ariko uwo mugisha wabonye we kukwibagiza intego y'urugendo. N'urugero iyo mpamba wabonye ye kukwibagiza intego y'urugendo. Birashoboka kuba uyu munsi wa none wakijijwe ugenza amaguru nk'abandi bose. Uyu munsi wa none Imana yaguhaye imodoka nziza, wakijijwe ukodesha. Uyu munsi wa none Imana yaguhaye inzu nziza, wakijijwe uri umusore. Uyu munsi wa none Imana yakubakiye urugo rwiza, wakijijwe umaze kubyara. Uyu munsi Imana yaguhaye abana beza, wakijijwe n'akazi ufite. Uyu munsi ufite akazi keza.
uyu munsi none hari ibyo abantu tumara kwakira tukumva ko bibaye tukumva ko bihagije ariko nashaka kugusobanurira neza ngo ibi byose wakiriye ibi byose ufite n'impamba muyandi magambo bizashira bizashira haleluya ndafashijwe nanjye ndafashije bizashira reka banze nkure aka kantu neza ibi byose impamba impamba rero ntagihoraho impamba hari giye kigeri gashira ikarangira niyo mpamvu uyu munsi none waba umukire waba umukene iyo upfuye nta na kimwe ugendana mbane tugire neza kuko ntacyo wazananye muri iyi si ibyo wahawe ugeze muri iyi si ni impamba byagombaga kugusunika mu rugendo rukuganisha aho urimo kujya ariko si byo wagombaga kugira gute kwinjira ntabwo uzabyinjirana aho urimo kujya ni nayo mpamvu rero bidakwiye kugira gute kugukerereza ndacyaka kugaruka ku kibazo warumbajije uragira uti umuntu udafite impamba umuntu udafite impamba Imana ishimwe cyane ndashaka kukubwira ngo nshuti y'umusaraba mwene data nta mpamvu n'imwe kuko niko ijambo rivuga nta mpamvu n'imwe ku murimo w'Imana kuba uyu munsi wa none utararongora cyangwa utararongorwa ntabwo bishobora kukubuza gukomeza gusenga Imana yego kuba uyu munsi wa none utarabona akazi utarabona ibyo wifuza utaragira kucyo ushaka kugeraho ntabwo bisobanuye ko udakwiye gusenga Imana kandi nanone ngaruka kurundi ruhande kuba uri umukire ufite impamba ihagije cyane rwose ufite inzu nziza ufite akazi keza ufite abana beza bariga heza kandi donc ibintu byose urabona bimeze neza aha niho satani ajya yinjirira akakubwira ngo mbese hari impamvu yo gusenga Imana ishimwe amen ufite impamvu yo gusenga urasengera iki burya cyagiye impamvu wirukaga za kizabonwa za kanyarira wari utarabyara warabyaye uriruka kugira iki Imana tugirire neza ariko birakwiye kusubira no kujya gushima Imana birakwiye kusubira no kujya gusaba kujya ngo Imana ikomeze kwagura ibyo ubonye umugisha Imana iguhaye haleluya amen haleluya umugisha Imana iguhaye ibyiza Imana iguhaye bye gutuma wirana ngo uyibagirwe uyitere umugongo turibuze kureba ingero muri Bibiliya ndaze kubaza nazo z'abantu bagiye babona impamba y'urugendo ahubwo ikababera motivation cyangwa se ikababera umuterankunga wo kugira ngo bakore ibibi bane duhana umugisha turagira inshuti bakunze ba Televiziyo Friend Face TV mwabyiyumviye nta kindi ibyo byose bidukerereza nibyo tuzasiga kuri isi ushobora kuba umerewe neza wibaza ngo agakiza ntacyo kamariye ariko mujye mwibako nyuma y'ubuzima hari ubundi nyuma y'ubuzima hari ukubaho kandi tukaba tunezerewe kandi ntabwo uzaba aho hantu uri umwicanyi ntuzaba aho hantu uri umusambanyi ntuzaba aho hantu uri umunyabyaha icyo umukozi w'Imana ashaka kutwereka ni ibizadutinza bikaturangaza mureke tuve muri ibyo bintu biturangaza haleluya dutumbire mu ijuru dukore ibishimwa n'Uwiteka Imana ibyo rero nta bindi ni ukudatumbira ku byo dutunze ushobora kuba uri umukire ufite byose ariko menya yuko ibyo byose uzabisiga hano kera hari umuririmbyi ugeze kuririmba ariko ni igihe ngo umwe mari gitangira ngo bajya bora ngo ngwino kwa Yesu ngwino kwa Yesu ngwino kwa Yesu mbese utegereje iki ucya ucyana yandi Yesu uzayivamo utakambire Yesu nawe kwihakane umukobwa aravuga njye mfite ubwiza bwanjye nkagira amafaranga Yesu nzamusaba iki bucya bucyana yandi Yesu tuzayivamo dutakambire Yesu na icyo nashakaga kuvuga kuri akaririmbo karashaka kumera nk'ibyo wari utubwiye ibi bintu biturangaza umuntu ashobora kuvuga ngo mfite ibyanjye mfite amafaranga ese Yesu nzamusaba iki ese ariko mwibuka ijuru ntabwo rigurwa nta giturire kibayo nta mafaranga tuzatanga rero mukozi w'Imana
nagira ngo utubwire izo ngero wari utubwiye zo muri Bible nange arabona numvishije uri mu kutwigisha numva waraje ariko ndagira ngo utange izo ngero kugira ngo abantu badukurikiye bamenye yuko hari abantu koko batinze kubera ibintu bafite kubera iyo mpamba ihagije kubera ubwo butunzi bafite kubera ibyo Imana yabahaye bakavuga ati nta n'impamvu kwatera intambwe ngo tugere hari reka tube twibera turanyuzwe tumeze neza nagira ngo ya murakoze cyane yasabaho umugisha kandi akomeze kutugirira neza aganze mu mitima yacu cuti bakundwa kandi bene data bavandimwe muri Kristo Yesu ndashaka kukubwira ngo uyu munsi wa none iyaba warubizi iyaba wabimenyaga wakwitaye ku iherezo ryawe uyu munsi wa none ni igihe tugezemo Pawulo yabwiye Timoteyo arabwo mu minsi izaza hazaba ibihe birushya abantu bazabikunda bikakaza batumvira kubera iki niki kizatuma batumvira akenshi ni impamba y'ibyo bafite uyu munsi rero n'abantu bari bize nta muntu ugishaka gusenga abantu zibabonye akazi gakomeye yaba bari yaba abukuri yaba bibinyoma abo bose uyu munsi nta mwanya mfite nta mwanya mfite wo kwiyiriza nta mwanya mfite wo gusenga nta mwanya mfite wo kujya guterana Imana itugirire neza ariko nshuti y'umusaraba mwene data wakwitaye ku iherezo ryawe ibyo byose urimo kubona ibyo byose ufite birashoboka ubwo butunzi ufite uzabusiga hano mu isi ahubwo aho kugira ngo bugutandukanye n'ubwiza bw'Imana byari bikwiriye ko bukwegereza Imana amafaranga ufite aho kugira ngo gutandukanye n'ubwiza bw'Imana yarakwiye kukwegereza Imana ukayikorera Imana itugirire neza rekeraho va mu rekeraho kunyoterwa n'ubutunzi bw'isi kuko uzabusiga nawe ufite ingero nyinshi ufite ingero nyinshi zabo muziranye bari bakize barafite byinshi bitandukanye ariko umunsi wa none barabisize n'induzi ufite kimwe cya kabiri yagendanye mu byo yari afite Imana iduha umugisha reka twihuse dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Samweli igitabo cya mbere cya Samweli ibice 15 turasoma duhereye ku murongo waho wa gatandatu turagera dusoma imirongo itandukanye kubwo umwanya kugira ngo kandi turusheho gusobanukirwa aravuga ngo ku murongo wa gatanu bukeye Sawuli ajya mu mudugudu wa Mereki yubakira mu gikombe cyaho Sawuli agezeyo abwira abakeni ati nimumanuke muve mu Bamereki ne kubarimburana nabo kuko mwangiriye imbabazi Imana itugirie neza mwagiriye imbabazi Abisirayeli bose ubwo bavaga muri Egiputa nuko keni bava Bamereki maze Sawuli yica Bamereki uhereye Havira ukajya Shilo hateganye n'Egiputa afatamiri umwami Agagi arimbura rwose abantu bose barimbuza inkota ariko Sawuli n'abari kumwe barokora Agagi n'inyamibwa z'intama Imana itugire neza n'inka z'indatwa n'ibiduhagire n'abagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza Imana itugire neza banga kubirimbura rwose ahubwo ikintu cyose kigawa kidafite umumaro baba ari cyo barimbura Imana iduhane umugisha kandi Imana itugirire neza hanyuma iyo turaza gukomeza dusome mu gice muri iki gice dusome ku murongo wa cumi na kane aravuga ngo Samweli aramubaza ati ariko uko gutama kw'intama
uko gutama kunza mu matwi no guhogerana kwinka numva bigenda bite mane tugire neza Sawuli aramusubiza ati bivanye mu Bamaleki kuko abantu barokoye inyamibwa z'inama n'inka zindatwa ngo izo ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe uho ibindi ibitambo byoswa twari ibindi byose twabirimbuye pe mane tugire neza nuko Samweli abwira Sawuli ati ndagira ngo amagambo tumve neza nuko Samweli abwira Sawuli ati uretse nanjye nkubwira iby'Uwiteka yarayambwiye iri joro aramubwira ati Imana itugirire neza Samweli aravuga ati mbese nubwo wigayaga ntiwagize umutware w'iminyago ya Isiraeli Imana itugirire neza Uwiteka ntiyakwishimishije ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami wa Isiraeli arimo aragenda mwibutsa Imana itugire neza ndagira ngo nce mu ncamake ibi byanditswe kuko ntabwo twabisoma byose ku bw'umwanya tuba dufite ariko aha ngaha ni igihe Imana yari imaze kwimika Sawuli doko ni igihe yari imaze kumuha impamba turi kuja mu ruvango impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo Sawuli amaze kubona ineza y'Imana amaze kwimikwa kuba umwami wa Isiraeli akigera ku bwami yatangiye kwiyumva atangira kwanga kugendera ku mategeko n'amabwiriza y'Uwiteka Imana ndoko atangira kugenda acamo hagati Imana itugirire neza kuby'Imana yari igize gute yabaga imubwiye ng'Imana iramutegeka iramubwira ngo fata inkota kuko bari abantu barangomeye ugende ubarimbuze inkota ubamareho ugende ubakureho n'ibyabo byose ugende ubikureho ariko kubera ko uyu Sawuli yari afite irari ry'ibintu ryamuteye kugomera Imana muraze mwumve icyaje kumuviramo turi kwiza mu rango impamba y'urugendo ye kukwibagiza intego y'urugendo Sawuli impamba yaje kumwibagiza intego y'urugendo Imana tugire neza niyo mpamvu Imana yaje kumuca ku ngoma turaza kwasoma Sawuli ngo arangiza aragenda ajya kurimbura ngo abone abagore beza aho niho yabehereye Imana tugire neza ngo abone abagore beza aravata abangaba ntago nabarimbura Imana tugire neza ngabona abana b'intama ngabona intama nziza arabanguye zinazo ntago nazinimbura ngabona ngo amashyo meza abona inka nziza z'ibiduhagire ibiduhagire murabyumva namwe haleluya ni ibintu byiza nyine ibintu by'ibiduhagire haleluya nawe hari ibyo wabonye ko ari ibiduhagire ariko uravata ibi sinabitsemba ibi ntago nabihemukira hari ibyo abantu banze gutsemba Imana itugirire neza ngo maze ngo arabirokora arekera kumvira Imana atangira kubirokora bitewe n'impamba yahawe impamba itangiye kumwibagiza intego y'urugendo hanyuma atangiye gukora iki ikizira atangiye gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka tugana ku musozo Imana itugire neza haranditse ngo insomye ku murongo wa 20 na kane aravuga ngo Sawuli abwira Samweli ati naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe kuko natinya abantu nkabumvira aha mwabyumvise yatinya abantu arabumvira Imana itugire neza yatinya abantu ariko se nshuti y'umusaraba abantu umugabo wawe umugore wawe bosi wawe bakubuze kumvira Imana bakubuze gukorera Imana bakubuze kugenda uko Imana ishaka bakubuze gukora ibyo Imana ishaka hoya ntabwo bikwiriye umva ibyaje rero kuba kuri aravuga ngo none ndakwinginze mbabarira icyaha cyanjye kandi uhindukirane nanjye kugira ngo nsenge Uwiteka Samweli abwira Sawuli ati sindi busubiraneyo nawe urimo urabyumva
kuko wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yanze kuba umwami wa Isiraheli arabyanze Imana itugire neza yanze kuba umwami wa Isiraheli hepfo aravuga ngo nuko Samweli ahindukira kugenda Sauli asingira ikinyita cy'umwambaro we aragica Samweli aramubwira ati Uwiteka nawe yaguciye ku ngoma Mane tugire neza Amen Uwiteka yaguciye ku ngoma ya Isiraheli uyu munsi ayihaye umuturanyi wawe ukuruta Mane duhana umugisha cyuti umusaraba tugana ku musozo Haleluya Kari kuja muriva ngo impamba y'urugendo yikukwibagiza intego y'urugendo akazi keza aba umugore mwiza Imana yaguhaye abana beza amashuri meza imitungo ufite titre ufite y'ubuyobozi intebe uriho yikukwibagiza ni byiza cyane warahiri wabonye iyo mpamba ariko yigutuma wiyumva Imana tugire neza kera hari umugabo inshuti yanjye ajyaga akunda kumbwira ijambo rikomeye tukiri ku ishuri yaravugaga ngo mwige nk'abatazapfa ariko nimusenga musenge nk'abazapfa Imana tugire neza kandi Imana duhane umugisha ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none ibyo ufite bye kugutera umudamararo ngo ube umukunzi w'iyi si musezerane nk'abazabana karamata oya iyi si tuzayivaho tujye guturaho badapfa iyi si tuzayivaho ha Imana ishimwe cyane tujye aho badapfa tujye aho badasara tujye aho badasonza iyi si tuzayivaho iyi si wigira inshuti Imana ishimwe Jehova yararirimbye irarimbye ngo iyi si ntigira inshuti ibyayo bihora bihinduka amahirwe dufite namwe nuko dufite gakondo nuko dufite Yesu dufite gakondo dufite umugabane mu ijuru kwa data aho badapfa rero inshuti y'umusaraba iyi si yigusuka ibyayo byigusuka amafaranga iguha ibyo yisaruramo ibyo yibonamo byigusuka kuko iyi si ntigira inshuti ejo izaguhinduka hari benshi yahindutse turabibona umwami bita Nebukadinezari yigeze yamuhinduka ibi byose byaterwaga n'impamba barambwiye ngo umwami ntacyo utakoze uri umuntu w'umugabo urakomeye cyane uyobora ibihugu 127 urakaze atangira kwiyumva nawe barambwiye ati ariko hari ikintu cyakunaniye kiriya gihugu cy'abayuda Imana tugire neza ntabwo bagonda ijosi ikintu wakora genda ugira abantu nyagayo numara kubanyaga baze dufatanye gukorera ibigirwamana byawe Imana tugire neza hanyuma ngo aravuga ati reka ngende mbikore atangira guteshuka atangira kwiyumva koko nawe ngo aragenda arabikora anyaga abagabo b'Imana Saduraka Meshaki na Bedenego ntago ariko bitwaga ari amazina tuzabivugaho baze kuyitwa baze kuyahimbwa bageze hariya harimo ba Danieli Imana tugire neza harimo ba Esteri Haleluya Imana iduhane umugisha ngo maze atangira kwiyumva atangira gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka uzi ikintu Imana yakoze Imana ngo yamuciye ku ngoma iragenda imujyana mu ishyamba ajya kurisha ari umwami umva imbaraga z'Imana ajya kurisha ari umwami umugore waramwibagirwa kabineti bafatanyaga kuyobora iramwibagirwa ntiyajya n'umujyanira y'icyayi ntiyajya n'umujyanira nawe ngo niwe wajya kumenya iyo usomye ubusesenguzi buvuga kuri bibiliya kuri ibi byanditswe buvuga ko ari we wamenyaga ahantu hari ibyatsi byiza uruhira rw'ibyatsi byiza niwe wajyaga Imana itugirire neza amara imyaka 7 abantu baramwibagiwe Imana itugirire neza kandi akiri umwami bisatse kuvuga iki impamvu ufite impamvu ubonye ni gusunikire cyane mu gukorera Imana ni gusunikire cyane mu kugendana n'Imana ye kukwibagiza intego y'urugendo intego y'urugendo dufite reka mabwire cyuti z'umusaraba muri imbyare aririmbye arabango naho ndiho naho napfa ziko nkundwa n'Uwiteka umukongo umwe wo muri Suwede arongera aririmba arabango ngende umukristo nzahora ndiwe ageze ku gitero cya nyuma arabango ngende umukristo icyo ni ikintu yumuriza n'ubutunzi bukomeye. Haleluya.
ijwi ryanjye ntago ryemera kuririmba arava ngo nge ndi umukristo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye ngo cyarangize umvugo butunze ngo kikanyibagiza imibabaro yose kikanyibagiza imiruho yose ngo nkumva nduhuwe n'umwami Yesu haleluya ngo yatesheje arava ngo ibyino mwise umva sha ndabihinyuye nge nsigaye nifuza nge ndumukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa nge ndumukristo gakondo yacu iri mu ijoro ku mana yacu na nzaribayo na nimuruho abaho bose baguwe neza nge ndumukristo icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza ibyago byose mwumva nduhuwe n'umwami Yesu nge ndumukristo ndumutabazi munambara ndasana n'ibyago mfite umugaba n'umwami Yesu nituba hamwe nzahoranisha nge ndumukristo Imana ishimwe haleluya aravuga ngo nge ndi umukristo umva yakuntu yasoje avuga araba ngo maze ninumirwa ngiye gupfa maze ninumirwa ngiye gupfa nzagira ibyinshi mu bitavugwa nzabona ihirwe Imana iguhe umugisha haleluya mwihanganire amajwi yacu ntabwo turi abaririmbyi ariko byose fatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza uyu muririmbyi araba ngo nge ndi umukristo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye ngo kiyagenda kikanyibagiza ibyago byose ngo nkumva nduhuwe n'umwami Yesu araba ngo nge ndi umukristo ngo maze ninumirwa nkatumirwa ngiye gupfa araba ngo nzagira ibyishimo haleluya muririmbyi araba ngo umusaraba ni wo bendera ryacu twabakijijwe twemeye n'isoni zawo niwutunesereza ariko ngo twajyaga dutinya urupfu Yesu arugira irembo reka nkubwire umukristo wageze ku kigero gikwiriye ntabagitinya urupfu